Yes. Mwiriwe neza. Yeah. Ndabasuhuje mwese bari mu bice bitandukanye by'igihugu, abari mu ntara y'Iburengerazuba, ndabahaye yamu, abari mu Burasirazuba ndabasuhuje, abari mu Majyepfo ndetse n'Amajyaruguru, ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali. Muraho neza, ni mwarimu Lucky. Ndagira ngo mbamenyeshe rero ko wifuza kwiga mu gihe gito kitarengeje iminsi 2 cyangwa 3 kandi ukabona provisoire, nta wundi mwarimu wakwitaho muri icyo gihe uretse mwarimu Lucky. Nimero wahamagara ni 0722 91 66 95, 0722 91 66 95. Dukorera i Nyamirambo, hano ku cyapa cya Kimisagara cyangwa se ku bajya Nyabugogo, ni ku cyapa hepfo y'umuhanda, cyangwa se Rusizi Bugarama, ahitwa kuri 40, ni hepfo y'umuhanda n'ubundi. Hepfo y'umuhanda rwose twarahafatanye, nta mpamvu yo kujya hejuru, ni hepfo y'umuhanda gato cyane. So, noneho rero tugiye gusubukurira, duhe tumaze iminsi tudakora, tugiye gusubukurira n'ubundi kuri bya bizamini cyangwa se bya bibazo bikunda kubazwa mu kizamini cyo gutwara ibinyabiziga. Ni ukuvuga ngo munyemerere turebe, bashobora kubaza ngo amatara acanirwa rimwe ni ayahe? Amatara acanirwa rimwe ni amatara ndangambere, n'amatara magufiya, n'amatara kamenabihu y'imbere. Amatara ndangambere, amagufi, kamenabihu y'imbere. Hama mu kizami bakabaza ngo amatara ndangambere acanirwa rimwe. Amatara ndangambere acanirwa rimwe: A, n'amatara yo gusubira inyuma, B, amatara ndangaburumbarare, C, amatara kamenabihu y'imbere n'amatara magufi, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wasubiza iki? Amatara ndangambere acanirwa rimwe n'ayahe matara? Bakabaza ngo A, amatara yo gusubira inyuma, cyaba ari cyo, B, amatara ndangaburumbarare, sibwo byaba ari byo ndangaburumbarare, C, amatara ndangambere acanirwa rimwe kuri C n'amatara kamenabihu y'imbere n'amatara magufi, hama D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cyaba ari C, amatara ndangambere acanirwa rimwe n'amatara kamenabihu y'imbere n'amatara magufi. Cya kabiri, ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenze 2 y'ubwoko bumwe. Ikinyabiziga ntigishobora gushyirwaho amatara arenze 2 y'ubwoko bumwe, ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Ikinyabiziga ntigishobora gushyirwaho amatara arenze 2 y'ubwoko bumwe, ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Bakabaza ngo A, amatara ndangacyerekezo, B, amatara ndangaburumbarare, C, amatara ndangamubyimba, D, ibi bisubizo byose nibyo. A, amatara ndangacyerekezo, B, amatara ndangaburumbarare, C, amatara ndangamubyimba, D, ibi bisubizo byose nibyo. Hano wasubiza iki gisubizo? Igisubizo cyaba ari D. Ibi bisubizo byose ni ukuri, kubera ko ikinyabiziga ntigitegetswe gushyirwaho amatara arenze 2 y'ubwoko bumwe, ariko ibyo ntibikurikizwa ku byerekeye amatara ndangacyerekezo, ndangaburumbarare n'amatara ndangamubyimba. Hano barabashije ngo inziga z'ibiziga zigomba kugira imigongo iriho. Inziga z'ibiziga zigomba kugira imigongo iriho. Imigongo iriho: A, udushyundu, B, utunogo, C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Inziga z'ibiziga zigomba kugira imigongo iriho: A, udushyundu, B, utunogo, C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cyaba ari ikihe? Aha hano igisubizo cyaba ari D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ko bavuze ngo inziga z'ibiziga zigomba kugira imigongo iriho, ese hagomba kuba ari udushyundo? Oya. Hagomba kuba ari utunogo? Oya. Ahubwo inziga z'ibiziga zigomba kugira imigongo itariho, itarangwaho utunogo cyangwa udushyundu, utunogo cyangwa udushyundu. Yes. Aha hano barabajije ikibazo, babajije umuyobozi w'ikinyabiziga uw'ikinyamitende itatu cyangwa se uw'ikinyamitende ine bifite moteri agomba kugira aho yicara hafite ubugari bufite ibipimo bikurikira. Umuyobozi w'ikinyabiziga uw'ikinyamitende itatu cyangwa se uw'ikinyamitende ine bifite moteri agomba kugira aho yicara hafite ubugari bukurikira: A, ubugari butari hasi ya santimetero 45. B, ubugari butari hasi ya santimetero 55. C, ubugari butari hasi ya santimetero 35. D, ubugari butari hasi ya santimetero 65. Ese cyaba ari ikihe? A, ubugari butari hasi ya santimetero 45. B, ubugari butari hasi ya santimetero 55. C, ubugari butari hasi ya santimetero 35. D, ubugari butari hasi ya santimetero 55. Hano igisubizo cyaba ari B, santimetero 55 ya. Hano barabajije ngo ubugari bwa rimoroke ikuruwe n'ibinyamitende itatu ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ubugari bwa rimoroke ikuruwe n'ibinyamitende itatu ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Barabaza ngo A, santimetero 50. B, santimetero 75. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cyaba ari iki hano? Igisubizo cyaba ari D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kubera iki? Ubugari bwa rimoroke ikuru n'ibinyamitende itatu ntibushobora kurenga metero 2 na santimetero 50. Ubugari bwa rimoroke ikuru n'ibinyamitende itatu ntibushobora kurenga metero 2 na santimetero 50. Kandi kuri A bari bavuze ngo santimetero 50, B santimetero 75, C baravuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, D baravuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo twari gusubize ko nta gisubizo kirimo. Aha barabajije ngo kugenda ku mirongo ibangikanye byemewe ku mihanda ikurikira. Kugendera ku mirongo, utwaye imodoka kugenda mubangikanye mu muhanda byemewe ku mihanda ikurikira. Uko babajije A, ku mihanda ifite ubugari buhagije, ku mihanda ifite ubugari buhagije. B, imihanda y'ibisate bibiri n'ibyerekezo bibiri. B, imihanda y'ibisate bibiri n'ibyerekezo bibiri. C, ku mihanda ibiri, ku mihanda ibiri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cyaba ari iki hano? Hano igisubizo cyaba ari D. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kubera iki nta kirimo? Noneho kugenda ku mirongo ibangikanye byemewe mu gihe umuhanda ugabanyije nk'ibisate bibiri ariko ari icyerekezo kimwe. Hano kuri B bari bavuze ngo ni ibisate bibiri ibyerekezo bibiri. Oya, ni imihanda ifite ibisate bibiri ariko mu cyerekezo kimwe. Ibisate bibiri ariko icyerekezo kimwe, ibyo bita sens unique. Kwemewe kunyura tubangikanye. Dusoza barabajije ngo itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye, nijoro ijuru rikeye. Itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye nibura mu ntera ikurikira. Itara ryo guhagarara A, ku manywa ni metero 100 na metero 20 nijoro. Ese ni metero 100 ku manywa na metero 20 nijoro? B, ni metero 150 ku manywa, ku manywa ni 150 ku manywa na metero 50 nijoro. C, ni metero 20 ku manywa, metero 20 ku manywa na metero 100 nijoro, metero 100 nijoro. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni ikihe? Igisubizo cyaba ari D nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko itara ryo guhagarara nijoro rigomba kugaragara muri metero 150, hanyuma ku manywa iyo ntera ikaba metero 20. Nijoro rigomba kugaragara mu ntera metero 150, ku manywa iyo ntera ikaba metero 20. Yes. Hanyuma wifuza provisoire mu gihe gito, mu minsi 2, ufite konji y'iminsi 2 cyangwa iminsi 3, wahamagara mwarimu Lucky kuri nimero ya 0722 91 66 95. Kandi ndagusabye, ushobora gukora subscribe ugakora, niba warakoze sub ushobora gukora kuri like ugakunda ikiganiro, hanyuma ukaduha n'amakuru, cyangwa se ufite umuntu wifuza ko yakiga mu gihe gitoya, nimero iriho rwose, waduhamagara hanyuma tukagufasha akaba yatsinda mu gihe gitoya. Ukeneye kwiga moto mu minsi 15 gusa ukabona permis définitif ya A kuri moto, wanyandikira rwose, yaba kuri email ni jeandamascene07@gmail.com. Hanyuma kuri Facebook ni Lucky kuri Facebook, yes. Hanyuma kuri YouTube channel ni Tsindira Permis. Sawa.